Ya bakunzi ba Kabungo Entertainment Show, uyu munsi twabazaniye umuhanzi wacu muramubona, yitwa KMJ cyangwa saraza no kubibwira ababwira amazina ya ababwira icyakora. Uyu munsi nagira ngo tuganire nawe, tumubaze byinshi byerekeranye na music n'ibintu akora bitandukanye. Salamu musaza, bimeze bite? Salamu, salamu papa. Ndakubona urake kabisa, uba watwitse ahantu hose. Ni bisanzwe. Abakunzi rero ba Kabungo Entertainment Show bakeneye kukumenya uwuriwe, tubwire mu nakapera ubanze tubwire uri muntu cyurinde. Abafana baranze cyane, ariko wenda n'abarimo baduka bambwira n'abavuka. Ni bisanzwe, amazina yanjye abafana tuba turi kumwe, uretse wenda nk'aba bakivuka nibo bataramenya neza. Ndi KMJ kamarade. Ya KMJ kamarade, umusani wacu. Kamarade, bimeze sawa ariko? Ndakubona imyuka uba wayujuje ahantu hose. Urusanzwe uri umuhanzi, hari indirimbo ufite, nibwo ugiye kubitangira, bimeze bite? Urebye nibwo ndi kubyinjiramo, ikigoma kirahari ni kimwe, ariko ntabwo turinjiramo neza mu muziki, ibindi bikorwa ntabwo birajyihagaragara, gusa birahari. Okay, ntabwo murinjiramo nuvanga ikigoma, watubwiye ngo ni kimwe umaze gukora. Abafana barashaka kumenya basi hero nka freestyle y'icyo kigoma, utubwire nubwo wakwikora akantu basi k'amasegonda 5, ariko tumenye icyo kigoma ni kimeze gute. Watubwiraho, watuha freestyle. Muri iyi njyana turaza kubyina tudatatana, tujyana muri iyi njyana dukunda. Dore wahembwe nanjye nahembwe, akazi kose wabukora, wino wihembe, dore twahembwe, ubuzima ni buto, turabyina kahafe. Yo, ndakumva musaza, ndakubona imyuka ni tayari ahantu hose, ndumva wadutwitse byarangiye. Hanyuma akabazo nk'umunyamakuru, ufite indirimbo zingahe muri studio wenda zitarasohoka, cyangwa se no mu buzima busanzwe indirimbo usanzwe ufite wenda utari wagaragariza abafanizi bawe? Indirimbo dufite muri studio ni nyinshi, gusa iziba zirimo umubare wazo ziba zinarengana 30. Tugenda dufatamo izigiye zisa naho zigiye kuzura neza, tuzishyira ku ruhande, hakaba haburamo utuntu dutoya kugira ngo dufate ibyo finalizing zijye hanze, hanyuma tuzishyire out abafana bazibone. Ndakubona rero uri umusore, uri umujeni. Ese ni iki kintu cyatumye cyaguhaye motivation cyakwinspiye ukavuga uti reka njye mu muziki? Nuko wabonye abandi babikora? Nuko wabonye amafaranga birimo? Niki cyatumye wowe ubwawe wumva ko wajya mu muziki? Ubundi ubusanzwe ntabwo njye nakunze umuziki kubera amafaranga arimo. Ntanubwo nakunze gukunda umuziki kwanjye, ni ukumva ko ibyo abandi bakora nshobora kuba nanjye nabishobora. Nawe mfite umutima wo kuwukunda, ku buryo nubwo nawinjiramo cyangwa nagera ku rwego rwiza ntakorera amafaranga, ariko nashimisha abafana nanjye ubwanjye nkumva ndishimishije. Ndumva ari sawa. None aho hantu wabyinjiyemo kuko ubushake cyangwa se kubwo kumva bikurimo gusa? Ni ryari wowe wabonye cyangwa se wakoze nk'akajeste kamwe mu muziki, umuntu akakubwira ati aho uri sawa, uri mu njyana, cyangwa se watangira umuziki? Ni ryari wowe umuntu yigeze akubwira ati urashoboye? Ni ryari? Ndumva hashobora kuba haciyeho nk'imyaka irenga 7. Gusa nari nyiri wenda na mutoya, niko nabivuga, nta n'ubushobozi mfite. Ariko abo twabaga turi kumwe urungano na public hanze babonaga uburyo nkunda umuziki, bakumva ndirimba n'iyanjye, akavuga ati kabisa kuraje. Yo KMJ, akandi kabazo k'amatsiko nahita sengira aka kanya. Mbundi hari icyo bita role model. Role model ni umuntu ukora ibintu ugendera ukavuga uti uyu muntu ibyo yakoze nanjye nibyo byatumye nzamuka, ndashaka gutera ikirenge mu cye. Ni uwuhe muhanzi mu Rwanda wemera wumva ko mbese ari we ukwinspiraga ukavuga uti uyu njyaga byakunda nzaba nka we, cyangwa se niwe unyinspira? Ni uwuhe? Ubundi mu buzima bwanjye nzamuka uko nagendaga nkura, nakunze umuhanzi bita Riderman, nshaka kumwita Gatsinzi Emery. Gatsinzi Emery naramwemeraga cyane, imirongo ye kabisa, buriya uko
abandi baba bafite amafaranga cyangwa bafite imitungo hanze ariko nafataga imirongo ye nk'ubutunzi muri we. Ni umuhanzi nakuze nemera ku buryo size n'izima numva nanamubonye byonyine byamesha agaciro karemeye cyane. Ugomba numva n'ibikorwa bye mbyenda mbyubakiraho nkabikopiraho nkumva ko ejo cyangwa ejo nanjye nazaba ndaho ageze. KMJ, aho ngaho misengira akabazo kuko nakubonye uririmba R&B niba ntibeshe n'abakunzi bacu baraza kunyunganira. None kuki ukunda umuraperi kandi we mbona uri umu R&B bihura bite biduhurize twumve? Hip hop itandukanye na R&B. Ubundi struggle cyangwa imbaraga ntago byanga byakunda ntago bihuza. Imirapire y'abaraperi byanga n'imyandikire yabyo ni imyandikire ibiri hejuru cyane kandi igoranye. Njye nakunze umuziki nkukunda kubera we, ariko imbaraga bisaba ku mirongo ye nasanze ntazifite. Nubwo bishobora kuzahinduka nyuma, ariko njyewe ubu ngubu ndi muri R&B kubera ko ayo mbashije gukora bitewe n'imbaraga mfite. Duse n'abambuka tuve hano mu Rwanda tugere muri East Africa cyangwa se mu bihugu bidukikije, naho tuhasanga abahanzi ba Diamond Platinum, tuhasanga ba Eddy Kenzo, ba Fari Ipupa muri Congo hirya, abarundi n'ahantu hatandukanye. Wowe nanone tugiye muri East Africa, ni uwihe muhanzi wumva ko nawe akubwira byinshi asa n'ukuri mideni kugira ngo nawe ugire icyo wafasha kugira ngo mu music industry izamuke, n'uwihe? Mu by'ukuri abarimo ni benshi, barimo ni benshi, ariko uri hejuru y'abandi ntiyabura. Nubwo atwaye n'igihe kirekire yamamaye, n'imbaraga yakoresheje uriya mugabo buriya Platinums nawe ajya abikora cyane. Diamond Platinums Simba nkumva kabisa arimo arankorera umuti cyane. Ariko ntabwo mukunze, ubu ngubu namukunze kuva na kera ataragera kuri urwo rwego ariho. Hari umuntu unyuze inbox yanjye inyuma kuri WhatsApp arambwira atari ko uwo muhanzi arakura, arimo aratubwira ngo akunda ngo Riderman. Ntabwo wakunda umuntu nta kantu ke basi kamwe uzi. Bahise bansa bahura nyihanganira ngo dukiriraho freestyle, wenda y'indirimbo imwe ya Riderman imwe igukora ku mutima, imwe yaririmbye nawe ukavuga uti okay, uyu musaza ndamwemera sinzamuvaho. Ni iyihe? Akapera gatoya. Okay. Isi uyu munsi tubaho ku muvuduko, indimi dukoresha nazo zihinduka gutyo. Nshaka kuvuga ndi mu mujyi mvuge ndi town, nshatse kuvuga ngo nakenye mvuge ndi down. Icyuki cyanjye ni mvuga igicucu mvu umukunzi, ikinyarwanda mvuga gitandukanye n'icyuzi imbigu. Sobanuriye kukuri kosora, uri number one nzi kunyita so na rakwamye mu rukundo na rapupose. Kwifata kwabaga muri njyewe kwaratobotse vuka, burere zanjye nizo ni Kingston drug fees. So fata queen. Ndumvurenze byatari, ndumvurenze ikinyarwanda kiri hano. Iyo ndirimbo niba nyibuka neza ngo inkoni n'ugukena, sibyo ra? Ikinyarwanda ndayumva neza, kuko bavuga ngo gukubitwa n'ubukene n'ibyo, ngo kwifungura n'ukugira gute, kwifunga n'ukwambara neza. Iyo ndirimbo nanjye nigeze nyumva, ndanayikunda byatari. Nayo nanjye nayumvisheho cyane, urumva n'abafani zihirye baba bayikurikiye cyane bagatanga amakomenti menshi. None se nongeye nkukubaza akantu kwa Diamond Platinum, nawe watubwiye ngo uramwemera. Hari indirimbo nawe wabuzi, nubwo waba utayituririmbiraho wenda akantu karenze, ariko ukagira akantu uyitubwiraho gatoya, nawe watubwira? Ngaho watubwira, utubwire iyo ndirimbo ya Diamond Platinums ya wabuze, nubwo akantu kaba gatoya ariko katubwireho. Indirimbo z'uyu mugabo rero ni nyinshi. Indirimbo igiye isohoka hanze ngo numva ari mbi kuri njyewe. Ariko hari indirimbo aherutse gusohora yitwa Wari kumwe n'uyu mugabo Koffi Olomide. Ni indirimbo cyane nziza, kandi nabonye ko yaba ari mu mashusho yaba no muri beat kabisa bigwamo ntabi. KMJ, tujya tubona abahanzi baza gutya akaza muri music, ukabona afite murara, afite swaga, agatwika nk'iminsi nk'ingahe cyangwa se nk'amezi angahe, indirimbo nk'eshatu cyangwa enye bugacya yazimye, wowe ufite ikihe cyerekezo? Ubundi ibintu byose ni ukubitwaza neza kandi gake. Buriya kugira ngo wenda ukore ibintu buri munsi ariko bidafite ishingiro cyangwa ireme, wakora ibintu ucishamo, ntabwo navuga nk'amezi wacishamo iminsi, kuko abafana nabo baba bagukeneye. Ugakora ibintu bizima. Ngewe ntabwo mari kugira ngo nkore ibintu bitari up to date, ahubwo nkore ibintu biri ku mucyo.
Nge ndahari kabisa. Okay, muri make wowe nta kiguhagarika no gukomeza. Nge nta kimagarika. Okay. Yo KMJ. Yeah, turacyakomeza abafani ziba umva na bari mu bicu bari kunje inzara nyinshi cyane ku buri WhatsApp kuri Facebook batuwe muhungu aratwika bya hatari. Nawe uraza kubona muri comment munsi y'iyi video. Tubibutsa gukora subscribe kuri Kabunga Entertainment abantu mwese muraza kuhagera mudukurikira kuri ikiganiro cya Kabunga Entertainment Show. Hano turi kumwe n'umutumirwa wacu KMJ ni umuhanzi nyarwanda aririmbya indirimbo ziri mu njyana ya R&B ariko akaba akunda umuhanzi bita Riderman Ridezo igisumizi muramuzi mwese hano mu Rwanda. Turacyakomeza kuganira nawe ibibazo bitandukanye. Nawe hari ikibazo wumva wamubaza cyangwa se hari cyo ushaka ko akubwiraho, nyura kuri comment hasi munsi y'iyi video, ubutaha tuzanamutumire tumugarure abisubize cyangwa se agire byinshi atubwiraho. KMJ, hari akandi kabazo nakubaza nk'umunyamakuru wa Kabunga Entertainment Show. Urabona ibintu bya music mu Rwanda bihagaze gute? Ibintu bya music rero hajemo ibintu by'indimi cyane byerekeranye n'irushego. Usanga abantu baharaye umuhanzi uyu munsi ariko ejo ugasanga bamuvuyeho bagiye ku wundi. Ikintu kihara nicyo nabonye giteye imbere mu muziki cyane iki gihe. Ibyo ikintu bitegishe gu bari kuvanga mu iminsi kiri gucuruza, ugasanga abantu bose nibyo barimo kurundukiramo. Ese turabona bigana he buriya, wenda tuzaba tureba amaherezo yabyo imbere. Hanyuma abahanzi, ubundi umuhanzi kugira ngo akundwe nuko hari akantu kari special cyangwa se kihariye ku giti cye abatandukanyijeho n'abandi. Wowe ntabwo babiguteye kuko winjiye mu ruhando mpuza, reka ngwite mpuza abahanzi, rurimo abahanzi benshi batangiye kera n'abandi nabo bagitangira muri mu rugero rumwe cyangwa se underground. Nakahe gashya wowe uzanye ku buryo wumva ko abafani uri buze kubigarurira bakaza bagukurikiye ibintuhangano byawe bigakundwa? Nakahe agashya njyewe numva nitwaje mu muziki wanyu nshobora kuba nzanye mushyashya, nuko ibi by'urushaho kubona njye ntabwo mbirebaho cyane. Ntabwo njyewe nkora umuziki kubera ko ndeba bagenzi banjye ibyo bakora ngo abe byo ngenderaho, ahubwo njye nkora umuziki nandika nuza imirongo nshyiramo inama ibyo mbona mu buzima bwo hanze. Ibintu byerekeranye no kuba narabonye runaka yakoze biraka ibyo bimwinjirizanye ntabwo ari byo ndeba, ahubwo ndeba ibyanjye nkashyiramo isukari ariko muri byo nanyuze ku byo runaka yaba yarakoze. KMJ, turacyakomeza abafani baracyagukunda bya hatari, baracyagukumbuye, bari ku comment nyinshi hasi cyane. Hari ikindi kibazo watubwiye kuri umuhanzi, wenda ufite indirimbo imwe iri muri studio yakozwe, wabitubwiye n'izindi nyinshi zikiri muri studio n'izindi utarajyanayo. Waduha nka freestyle wenda y'indirimbo nk'ebyiri cyangwa eshatu, ugenda uturirimbira akantu gato k'ibintu bya copyright no kwiba indirimbo nabyo ngo bimeze nabi hano hanze mu bahanzi n'iki. Basi turirimbira kari akantu gato ku ndirimbo wenda ebyiri cyangwa eshatu. Buriya rero muri ibintu byose bijyoha iyo byatahuwe, ngo ndavuga n'ibiryo bijye bijyoha iyo byatahuwe, iyo bitaratahurwa ukavuga ngo iki n'iki ndikanishyire hanze byasanga hari ikibazo. Gusa ntabwo icyifuzo cy'abafana cyangwa icyifuzo cyanyu nkamwe muba munkunda munankurikiye nagitesha agaciro. Nakaririmba ari kamwe naho utundi ubwo ngiye gutunyuramo n'ubundi abafana basanga babyakiva n'ubundi bikazajya hanze byararangiye. Kamwe ko ndakabagerezaho naribi ni indirimbo isa na FTRF y'Icyongereza, ikaba yitwa Beat the Drum. Yeah man. Beat the drum to na na na, beat the drum to mo mo mo, beat the drum to na na na, beat the drum should be the drum until the morning, be the drum DJ until the morning, be the drum DJ until the morning, be the drum DJ until the morning, be the drum DJ. Yaman, be the drum. Acyo ni ikigoma koko, ni nuko beatinga drum aba DJ mwabyumvishe. Ndabyumva. Indirimbo zawe ko numva zirimo icyo bita gu, harimo gu
ubu. Noneho tuve mu buzima bwa music tujye mu buzima busanzwe bwawe, hari akantu nshaka kukubaza. Ya, noneho ikintu nshaka kukubaza ni igiki? Urabona abahanzi cyangwa se urubyiruko, ndabona urubyiruko abahanzi ngo mukunda ikintu cyo kugira abakobwa mutereta cyangwa se abantu kobwa muganira. Nawe ufite reka mwite umukopine. Nawe ufite umukopine? Aye byo ngibyo nago nabyinjiyemo. Nika ko ntari nta naba n'umuntu wo kuba nabijyamo. Kuko imyaka mfite n'ukuntu ngana n'ibintu biba n'akazi mba mfite bituma ntabibonera umwanya. Okay, nuva ngo ibintu byo kuvuga ngo gutereta, kuzana abakobwa, kugira gute, ibintu byo gutwika ngo niki niki, ntabwo ujye ubijyamo. Reka cyane. Akabazo k'amatsiko. Ukunda kurya iyihe ndyo ki? Ukunda kurya iki? Ikintu uri kuvuga ati none uyu munsi nariye koko niki? Buriya ikintu bita ifi ndagikunda cyane. Agafi? Iyo harimo utunyobwa ukuntu. Ndumva wirira n'indyo za Kinyarwanda zisanzwe kweri. Ugashyira n'ubugari bw'imyumbati hafi. Okay, KMJ. Akandi kabazo k'amatsiko, urabona ibintu by'urubyiruko muri iyi minsi tuba dutwika kuri entertainment, tugatwika muri sports, wowe mu mikino ni iyihe ekipe mu Rwanda ufana ukavuga uti nzayigwa inyuma? Ikipe mfana ubundi ngewe, ikipe mfana inampora mu mutwe ni ikipe bita PLFC. Niyo mpamvu mbona wambaye umukara n'umweru. Uranabibona, mba nagerageza kabisa. Aperi hejuru koko. Aperi FC imora ku mutima cyane. Wow. Hanyuma tugiye hanze ku mugabane w'Uburayi ufana iyihe kipe? Ikipe mfana hanze ni Barcelona. Barcelona. Specifically, umukinnyi mu Rwanda wumva wemera ufana ni uwe, wemera ko batuye koko? Umukinnyi? Yego. Buriya abakinnyi bose baba bakina neza. Ariko Emery n'unjya mbona binkorera. Emery hagindi ni Bayisenge. Ni Bayisenge. Okay, hanze ubwo ni uwuhe? Hagati ya bya byamamare bingahe tujya tu cyangwa se wowe wagiye wifanira handi? Hanze nta wundi, iyo mvuze Barcelona bahita bumva Lionel Messi. Okay, ariko muri iyi minsi yaragiye. Yaragiye ariko nubwo yagiye nge muri ngaracyahari. Ajya yinjiye muri PSG Paris Saint-Germain yagiye. Ari muri Paris Saint-Germain. Wenda tugana ku musozo, hari umufana yakomeje kundi urwara atarika akantu kanyine ugenda ukatakavuze ngo bumvishe ukuntu uri kurapinga, ubona ahubwo ngo ufite n'impano yo kurapinga mu minsi mike ngo nawe bishobora ko kuzayibakorera cyangwa se ukava nko muri RNB gatoya nawe ukagira icyo udutangariza. We yakunze ukuntu urimo gusubiramo icyo bita kava nyine y'indirimbo za Riderman, babikunze ngo bibaye byiza unabikunze wabongereraho akandi kamwe ko mu ndirimbo za Riderman babikunze. Cyangwa ibyo ni nko kunywa amazi cyane. Urukundo ndarufite nseshwagara, nuramukunya nzenza takara, nzarakara, nzanasara, nzaba mu mwijima kukuditara, nacyo murutisha muri iyi si, yaba bagenzi cyangwa bahisi ntagufite, mba meze nk'icyayi iyo nta sukari, ndi ku mihari, niweho umakanye mu neza mwari, niweho nsengera iyo ndi gusari, ni wowe nsangira nawe ifutari, wowe utuma nshira uburakari. Ndagukunda kandi ni nako bizahora, ukwita ku magambo areba ibikorwa nkora, abavuga rekana nabo bizabagora, kuko nubwo bavuga nta n'umwe uza kurongora, uretse njye ugukunda. Mbifite muri gahunda. Ndumva ibintu ari sawa, ibintu ni uburyohe. Sibye amasaha akaba atadukundira, nayo mbibutse ko turi kuri Kabungo Entertainment Show cyangwa se kuri Kabungo Entertainment TV, aho tuba twabazaniye abahanzi batandukanye. Uyu munsi twabazaniye umuhanzi witwa Kamarade KMJ. Ni ukuvuga ngo uyu munsi twaganiye nawe byinshi bitandukanye. Ubu turi gusa n'abagana ku musozo, ni mu mushaka cyangwa se nimwumva mwako meje kumukunda bibyahatari, muzatubwira muri comments z'iyi video hasi. Mwakoze subscribe, mwakoze like, then tuzamugarure. Ariko dufite gahunda yo kubazanira n'abandi benshi batandukanye mukunda, abakinnyi ba film, abakinnyi ba comedies, abakinnyi b'imipira, mbese ikintu bita showbiz cyangwa ikintu cyo bita entertainment cyose tuzakizana hano. Yaman KMJ. Yaman. Turimo turasoza, gira nk'ubutumwa ubwira abafana, niki ushaka, ni iyihe nkunga ushaka ku bafans bawe? So icyo nsaba abafanizi banjye ni ukunshyigikira. Yego.
bakajya bamura hafi bakanyereka ko turi kumwe. Ibihangano byanyu byo kuri cano barahazi, yaba no kuri Twitter, kuri Instagram hose birahari. So cano yanjye kuri Twitter cyamamare Nyagatare. Icyamamare Nyagatare. Hanyuma ibishyashya byo bigenda biza uko bwije n'uko bukeye naho ngiye, kandi ndabizeza ko tuzahorana bakaguma kunkunda kurushaho. Yaba ni nabandi bakababwira ko mari cyangwa babonye indi muntu mushya cyane cyane nabo mu ntari wacu. Kandi kabazo ka nyuma wenda tugana ku musozo. Wowe niki utegurira abafana? Urabona turi kwinjira mu bihe by'iminsi mikuru bisoza umwaka, mwaka uyu mwaka turimo 2021 twinjira muri 2022. Niki wowe ubafitiye mu gaseke gapfundikiye wenda muri iminsi mikuru kugira ngo baherekeze neza muri uyu munsi muri ku gusoza uyu mwaka twinjira mu minsi mikuru itangiza n'umwaka akukurikiraho nagaki ubafitiye? So nkuko bivuze agapfundikiye gatera amatsiko. Yego. Gusanda kabafitiye kandi kajyanye nshaka kubashyirira hanze umuzigo ujyanye n'iminsi mikuru tuzaba turi kwinjiramo. Wow. Uwo muzigo ukaba uzatuma abafana nyine basoza umwaka wa 2021. Ntabwo nshaka ko abawutangiye n'abo ariko bawusoza. Ndumva uwo muzigo uzatuma basoza umwaka neza bagatangira undi. KMJ Ikabungu Entertainment TV turagushimiye. Murakoze. Sawa naho butaha comments niziba nyinshi nzaguhamagara ubongere usubize ku bibazo abafani zibaye bazaba batubajije. Sawa. Nongere nibutsa abakuri abadukurikiye kuri TV ni Kabungu Entertainment TV cyangwa se Kabungu Entertainment Online TV ikorera kuri YouTube. Urwo ni urubuga cyangwa se ni channel yacu ya YouTube yitwa Kabungu Entertainment. Wajya kuri YouTube ukayandikamo ukayisachinga, hariho ma video menshi, abahanzi, amafilime, comedy, byose hariho ibintu byinshi. Tubibutse ko utagomba kugenda koze subscribe niba wakunze video, kora subscribe dore comment hasi kugira ngo tumenye ubutaha niki tuzakuzanira, niki tuzakosora, niki ya byose ni mwebwe bafans bacu tuba tubakurikiye. Murakoze cyane, nange ndabashimiye. Nkora kuri Kabungu Entertainment nitwa LJB. Twongera aho ubutaha. Bye bye.